Reka tuganirire hamwe ijambo ry'Imana nk'uko tumaze kubyumva, kandi akaba ari cya gihe cyiza twasezeranye twatangarijwe n'abatari babizi mu bimenye ko ari cya cyumweru cyiza cy'amateraniro nk'uko umuyobozi wa gahunda amaze kubivuga. Iki ni icyigisho kibanza kigiye gutangirira iki cyumweru. Amagambo tugiye kuganirira hamwe muri iki gitondo ni ijambo ritubwira ngo umutekano w'umukristo. Mu bintu bihenze ku isi ni umutekano, kandi ibintu bifite agaciro byose birarindwa. Yesu ntabwo yashatse ko ubukristo bupfa kubaho nk'ikintu kitagira akamaro cyangwa nk'ikintu kidafite agaciro. Wenda tugarutse gato, ibintu bidakenewe, ibintu bidafite agaciro ntabwo bishobora kurindwa. Niyo tugendagenda hano muri iyi si yacu tukagera ahantu dusanga ibintu byose bifite byinshi bigenda bigira uburinzi, ariko ubwo burinzi abantu babishyiriraho nabwo buba butandukanye biturutse ku gaciro bifite. Hari aho uzasanga abarinzi bamwe nk'abarinda inyoni bari bufate ibintombori, bari bufate utudahwema, bari bufate urusaku, bari bufate ibintu bakajya bahonda ngo inyoni ziruke. Abarinda amazu y'abantu, abarinda amabanki, abarinda ahantu hakomeye. Kandi natwe ubwacu buri wese ajya ashyira uburinzi ku rugo rwe. Hari abagenda bagashyiraho ingufuri, bakabona zidahagije bagashyiraho abazamu, bakabona bidahagije bagashyiraho imbwa, bakabona bidahagije bagashyiraho za soneri, bakabona bidahagije bagashyiraho za kamera, bakabona bidahagije bashyiraho ibintu byinshi cyane ngo barinde ibintu byabo bizere ko bifite umutekano. Niyo mpamvu ubukristo nabwo bugomba kurindanwa ifuhe, kuko ibibwangiriza ari byinshi, ibibutesha umutwe ni byinshi, ibitero bibwibasira ni byinshi. Ubukristo bushobora kugabwaho ibitero, abana babigabaho ibitero, ibyo kurya umugabo yabugabaho ibitero ku mugore, umugore yatuma ubukristo bubura umutekano mu rugo, umuturanyi yabugabaho ibitero, ndetse ikindi icyo ari cyo cyose. Gukena byatuma ubukristo bugira ikibazo, gukira byatuma ubukristo bugira ikibazo, gusonza byatera ubukristo ikibazo, guhaga byatera ubukristo ikibazo, uburwayi bwatera ubukristo ikibazo, ubuzima uburyo ubukoresha uko ubwifatamo bwatera ubukristo ikibazo. Ni ukuvuga ngo ubukristo bugomba kurindwa, kandi bukarindwa impande zose, kandi bukarindwa hasi no hejuru, bukarindwa iburyo n'ibumoso, imbere n'inyuma, ukizera ko buri mu ruziga rufite umutekano. Yesu agiye gutandukana n'abigishwa be yarababwiye ngo mube maso musenge mutajya mu moshya. Ndagira ngo dusome mu gitabo cy'Abefeso igice cya 6 umurongo wa 18, haraduha icyo dukwiriye gukora. Turaza gusoma dusobanukirwe neza ikiri jambo tugendereye muri iki gitondo kivuga umutekano w'umukristo. Mu by'ukuri iyo umuntu agenda mu gihugu kitari icyabo, ukagenda mu karere kataraki wanyu, kandi ukumva ko harimo umutekano muke, ugendana amakenga, kuko nta cyizere uba ufite, kandi n'ururimi ntuburuzi, n'abaguha amakuru abari ntabahari, n'abagukunda wakwitabaza ubutabazi, urukundo bagufitiye n'impuhwe bagufitiye ntabwo uba ubyizeye, ntubunabizi, ntuzi urugero biba biriho. Bityo rero ubukristo nabwo buranyura mu isi, ariko buraca mu isi itari iwabo, buranyura mu kirere budakunzwe cyangwa se butishimiwe. Niyo mpamvu Abefeso 6 umurongo wa 18 haranditsemo aya magambo akurikira. Ijambo ry'Imana riravuze ngo mushengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose. Iyo dusomye mu gitabo cyitwa kumenya Yesu by'ukuri, pour mieux connaître Jésus-Christ, banditseho amagambo ari ku cyigisho. Abafite icyo gitabo turajyana, ni
murabisanga mu kwezi kwa 9 tariki 18 haranditse aya magambo ngo nous vivons à une époque où règne la fièvre du plaisir, des licences de toutes sortes et le mépris de l'autorité. Turi mu gihe aho abantu basa naho bari gucugutwa, hari indwara yo gukunda ibinezeza imeze nk'iy'umuriro. Abantu barashaka ibinezeza. Umuntu arajya gufata inguzanyo y'abandi ya muri banki, agasaba inguzanyo agatahana mu kabari cyangwa mu birori. Umuntu araguza umuturanyi we n'umuvandimwe we amafaranga kugira ngo abone uko ajya kwinezeza no kwakira abashyitsi kandi adateganya naho azayavana. Umuntu arahabwa impano akajya kuzigura imyenda. Umuntu kwinezeza, kwambara ubusa, kwambara nabi, kurya nabi, kunywa nabi, kwifata uko bidakwiriye, kwisumbukuruza ukigira utari we. Ibyo byose bimaze kwinjira mu mitwe y'abantu. Abantu baratinya ubukene ariko bakanga gukora. Abantu bafite kwinezeza gukabije, n'abatabishoboye barabirota, n'abatabirota birabarwaje. None aravuze ngo turi mu gihe aho indwara y'ibinezeza imeze nk'umuriro. Hariho kuba ibyigenge ku buryo bwose, des licences de toutes sortes. Hariho kwigira ibyigenge kwarenze imbibi, aho abantu batagikeneye gukosorwa, abantu ntibagikeneye kugirwa inama, abantu ntibagikeneye guhanwa, abantu ntibagikeneye kugisha inama ngo mbe muri kino kibazo nkigenze nde. Ndetse n'uwuzishyiriye atazigusabye yaguhitana cyangwa se ataguhitana akaba ari uko agutinye. Ariko abantu barashaka kwigenga kurenza imbibi kuri ibyo bibi byabo bakora by'ibinezeza, kandi ku buryo bwose. Abambara ubusa barashaka ubwigenge, abatuka abandi barashaka ubwigenge, abahemu barashaka ubwigenge, abajura barashaka ubwigenge. Ibyo byose bitumye ubukristo bubangamirwa. Bikeneye ko umuntu amenya kuburinda no kuba maso. Ndetse ijambo rindi riri hepfo rya gatatu ni ibintu bitatu bikomeye cyane. Icya mbere ni ibinezeza, icya kabiri ni ubwigenge burenze urugero bagomera Imana, icya gatatu ni ugusuzugura ubuyobozi. Abana ntibashaka kumvira ubuyobozi bw'ababyeyi. Abashakanye nabo ntibashaka kumvikana. Abaturage ntibashaka kumvira ababayobora. Hari akavuyo. Buri wese arashaka ngo ibyo atekereje akora ibyo ngibyo. Ni kuvuga ngo uwo ari we wese mu ishami akoreramo azahurirana n'uyu mwuka wo kwigomeka. Non seulement le monde, mais aussi les sons des chrétiens se laissent gouverner plus par leurs inclinations que par leurs devoirs. Ibyo ntibiri gukorwa n'abapagani badasenga gusa, sabisi gusa, ahubwo n'ingigwa abakristo ubu barayoborwa n'ibyiyumviro byabo aho kuyoborwa n'inshingano za gikristo. Ndetse hepfo aravuze ngo la parole de Christ résonne à travers les âges, veillez et priez. Matayo igice cya 26:41. Ijambo rya Kristo ryanyuze mu binyejana byose, rimaze igihe kirekire rinyura mu binyejana uko ikinyejana gisimburana n'ikindi. Hari itangazo umukiza yavuze abwira abakristo avuga ngo mube maso kandi musenge. Iri jambo rirakomeye cyane. Iyo avuze ngo mube maso kandi musenge, ntabwo umuntu urahatekanye wamubwira ngo nabe maso. Abe maso se kugira ngo bitaba biti. Ariko umuntu wugarijwe, abantu baba maso, n'umuntu ujyanye umurwayi kwa muganga. Urajyana umurwayi kwa muganga ariko w'indembe, niwe ugomba kumutabariza, niwe ugomba kumwitaho, ugomba kuba maso. Igihe uri mu kirere abajura bakaze bameze nabi, ugomba kuba maso. Igihe uri mu gace abagizi bana bari benshi, ugomba kuba maso. Ijambo ry'Imana niba ritubwiye ngo tube maso, ariko ritubwira ku ngingo irebana n'ubukristo, nuko Satani umugome ataryama. Ijambo ry'Imana mu Byahishuwe 12 ritubwira amagambo akomeye cyane ahari, aho ryanditse, aho
Yohana umuhishuzi cyangwa se Yohana wo mu byahishuwe yeretswe, ibyahishuwe igice cya 12 handitseho amagambo eka dusome ku murongo wa 12 haranditse atya gati: nuko rero wajuruwe n'abaririmo nimwishime, naho we wasiwe nawe wanyanjawe mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito. Nta kindi Yohana yabonye abana b'Imana bakwiriye kwitaho. Yabonye Satani ngo atumanukiye, kandi ngo yari afite umujinya mwinshi, kandi uwo mujinya mwinshi yari afite nawo wamuteraga kurakara, kuko yari akeneye abo kwisasira nabo guhitana. Kandi Petero nawe yaranditse ngo Petero yaranditse mu rwambere rwa Petero igice cya 5 umurongo wa 8: mwirinde ibishindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka kubaconshomera. Murwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye, muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro. Ariko ndasubira kuri ririya jambo ngo Satani arazerera nk'intare yivuga ashaka ubaconshomera. Ni ukuvuga ngo nk'uko intare izererezwa no gushaka umuhigo yashonje yabuze uko igira, nk'uko bamwe bavuze ngo intare ishonje ngo irya ibyatsi ari inzara yayizazanije, Satani nawe arazerera ameze nk'intare yivuga ashaka uwaconshomera. Ariko nyamara abakristo bahigishwa uruhindu n'umwanzi, utagwa muri kimwe ukagwa mu kindi. Ntabwo ayo makuru basa naho bayafite y'uyu mwanzi wamanutse waciwe mu ijuru kandi afite umujinya mwinshi. La vigilance est le plus nécessaire aujourd'hui qu'elle ne l'a jamais été dans l'histoire de l'humanité. Aravuze ngo ubu kuba maso birakenewe cyane kuruta uko byigeze bikenerwa mu mateka yose ya mwene muntu. Kuba maso, ubukristo bukeneye kuberwa maso. Ibibubangamiye ni byinshi, turaza kubisobanura tugeze hepfo. Hepfo baranditse ngo dukwiriye gutera umugongo ibintu bibi byose. L'esprit de rébellion qui prédomine à notre époque doit être fermement combattu. Umwuka wo kwigomeka, umwuka wo kwigira abangu amategeko y'Imana muri iyi minsi urayoboye, kandi ugomba kugwanwa abantu bashikame. Umwuka wo kwigira abarebere, umwuka wo kwigira ikigenge, umwuka wo kutayoborwa, umwuka wo kutagirwa inama, umwuka wo kudatinya umugayo, umwuka wo kudatinya guhemuka, umwuka wo kudatinya abantu barashaka buriya umuntu yambaye inkweto zitamukwiye ntabwo aba ariho aberewe, ahubwo intambwe ze zigenda nabi. Ntabwo wagenda nubwo wakwambara urukweto ruguze miliyoni ukarukubita mu kirenge, niba rutagukwiye ruhambiriye cyane uzagenda uhenjagurika. Niba ari runini rutagukwiye uzagenda usa n'uri kurukurura. Nta muntu wambara ibitamukwiye ngo aberwe. Iyo wambaye ipantaro itagukwiye ugenda uzamura ufasheho. Iyo wambaye akajipo katagukwiye ugenda ukurura kandi katari bwemere. Iyo wambaye icyari cyo cyose wambaye kitagukwiye kirakubihira. Abantu benshi ntabwo ubukristo bubakwiye, babwambaye nabi, barabihiwe. Nta mutekano nyirizina bareba ngo agenzure ko yambaye neza kandi ko yikwije. Impamvu ijambo ry'Imana mu Efeso igice cya 6 ridusobanura ngo twambare intwaro zose z'Imana. Umutwe ntiwibagiranye, igituza ntikibagiranye, urukenyero ntigwibagiranye, ibirenge ntibyibagiranye, n'ibiganza ntibyibagiranye. Kubera iki hose havuzwe. Mu mutwe imitekerereze irakenewe, agatuza uko umutima wawe utera birakenewe, amaboko uko imikorere yawe igenda birakenewe, ndetse n'amaguru aho ukandagira harakenewe. Niyo mpamvu ingingo zose z'ingenzi zikora zitabwaho z'ingenzi ku mubiri zagarutsweho mu ijambo ry'Imana zikagereranywa n'ahantu hatagomba kwibagirana mu kwambika.
tugomba kuba twambaye hose. Ntabwo waba wambaye inkweto ngo ahandi habe habereye aho ngo wambaye neza. Ntabwo wakwambara isapo ngo ni wambara isapo nugenda wambaye isapo ahandi hatambaye ngo ububerewe. Ntabwo wakwambara mu gituza ngo ahandi habe hatambaye ngo ububerewe. Ntabwo wakwambara imyenda myiza ikubereye ariko utambaye inkweto ngo ububerewe. Oya, rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryagereranije ko umukristo mwiza, umukristo uhagaze neza agomba kuba yambaye intwaro zose z'Imana. Izi ntwaro ndaza kuzisobanura hanyuma gatoya, ariko mbanjije nasoma aya magambo. Aravuze ngo que personne ne se croit à l'abri du danger tant que Satan vivra ses efforts constants et infatigables tendront à rendre ce monde aussi méchant qu'à l'époque antédiluvienne, aussi licencieux que les habitants de Sodome et de Gomorrhe. Aravuze ati igihe cyose Satani azaba akiriho, imbaraga ze zihorana umwete kandi zitananirwa, azakora ibishoboka byose ngo iyi si ayihindure ingome, nguko byabaye ku bantu bo mu gihe cy'umwuzure cyangwa se mbere mu gihe cy'umwuzure, ndetse n'abaturage b'ibyigomeke babi b'intumva badahanwa b'i Sodomu n'i Gomora. Ce qui craignent le Seigneur devraient l'esprit de préserver leur cœur de tout mauvais désir et de fortifier leurs âmes devant la tentation. Aranditse ngo abatinya Imana bakwiriye abubaha Imana bakwiriye guhendahenda Imana, bakayibwira ngo Mwami Imana, rinda umutima wanjye ibyifuzo bibi, nkomereza umutima kugira ngo ibishuko bitawutura hasi. Ibi niko umuntu utinya Imana yitegereza ibihe akabyitegereza. Erega ubundi Yesu yagereranije ubukristo n'urugamba. Yaravuze ngo ninde muntu yagereranije ubukristo n'ibintu bibiri bikomeye. Yabugereranije n'umushinga, arongera bugereranya n'urugamba. Yaravuze ngo ninde muntu ushobora kuba agiye kubaka inzu y'amatafari ndende ntabanze kwicara ngo bari umubare? Ninde mwami wagaba igitero akajya gutera mugenzi we atabanjije yakurikirana amakuru ngo amenye ingabo n'intwaro umuteye yazanye, ngo niyumva atabishoboye asaba imishyikirano hakiri kare? Niko Bibiliya ivuga. Niko n'abajya mu ijuru bagomba kuba bafite umubare. Niba abahinga ibirayi bagira umubare, abahinga icyayi bakagira umubare, abahinga ibijumba bakagira umubare, abahinga ibigori bakamenya igihe bakamenya sezo bazahingiramo, ni gute abategura kujya mu ijuru batagomba kugira umubare? Reka mwumve, abatinya Imana, abayubaha bakwiriye kuyinginga ngo Mana ndindira umutima ibyifuzo bibi. Hari ibyifuzo bibi mu mitima y'abantu, aho abantu bifuza nabi, batekereza nabi, bakibwira nabi, bakabirarana bakabirota, aho umuntu aburana n'umutima uhana we umwerekeza mu kibi, we yongera akatisha kugeza ubwo umutima uceceka kuko waguhendahenze ukawunanira. Ngewe nasomye mu gitabo cyitwa Intekerezo, Imico n'Ubumuntu, igitabo cya mbere, avuze ngo umutima uhana ujya ugwigisha umuntu wawunanira, umutima uhana ukagorama. Umutima uhana ukagorama, ugahita wibwira ibibi, ahubwo ukajya ushaka impamvu zo kurengera ibyaha no gukiranirwa kwawe. Iyo wemeye kwihana, ubukingurira uyu mwuka wera kwemera kuvugana nawe no kukuyobora, ndetse ukarushaho gutera za ntambwe zirimo kugana Yesu, ngo uzarushaho kugenda wegera Kristo niwe uzibonamo amafuti menshi. Ubutwari bw'umukristo ni ukwibonamo amafuti kandi akayareka. Mu gitabo cyitwa Inyandiko za Kera paje 102 baranditse ngo ntawe kwihana bijya bitesha agaciro, ahubwo kutihana bitesha umuntu agaciro, bimwambura icyubahiro, ndetse bigatuma abantu bamushidikanya. Niyo mpamvu abantu benshi cyane Satani atera ubukristo aturutse impande zose, agatuma abantu bihagararaho, bakanga kwemera amafuti yabo, bakanga kwemera ibyaha byabo, ubakibwira ngo ubwo bari kwihagararaho cyane, maze umutima uhana wagoramye ukajya urushaho kubereka za rigima cyangwa se ingingo zo kubarengera, bakibwira ngo ubwo babaye intwari. Oya, ahubwo umva uko ijambo ry'Imana rivuga. Muraza kubyumva hano hepfo. Ceux qui confient en eux-mêmes
ne sentent pas le besoin de prier et de veiller sans cesse, courent le danger d'une chute tout proche et imminente. Aravuze ngo abiyiringira ubwabo batajya biyumvamo amakene yo gusenga no kuba maso budahwema, baragenda baja mu kaga ko kugwa kubugarije, ndetse bazagwa mu buryo buzabakoza isoni. Ibyo bita imiriyante ni ugukora icyaha kikagucisha bugufi, ukabura ijambo mu bana wabyaye, ukabura ijambo mu bizera, ukabura ijambo mu baturanyi, ukabura ijambo mu bagabo, ari ntawe ugize icyagutwara, ntawe ugukubise urushyi cyangwa ngo agucire mu maso, ahubwo ibikorwa bibi wakoze bikakwambura icyubahiro neza nawe ureba. Abataba maso ngo babe maso, biga ijambo ry'Imana, barangiza basenge, kandi ibyo bize baharanire kubishyira mu bikorwa, borohe ngo baragenda abo biyiringira bajya bumva ko bari amahoro, kandi batasenze, kandi batize ijambo ry'Imana, abo baragenda basatira kugwa, kandi bazagwa kugwa kubi kuzabakoza isoni, kubacishe bugufi cyane. Dédaignant de veiller les oliments sur leurs affections, ils seront la proie des noms d'hommes habiles et séduire et égaler les imprudents. Et à égaler les imprudents. Aravuze ngo abirengagiza kuba maso bamaramaje, ndetse n'inkundo zabo ngo bazibere maso, bazaba umuhigo w'abantu b'abahanga mu kuriganya no kuyobya, maze indangare zose zizabigwamo. Hari abantu bakundana, maze yamara gukunda umuntu agakunda n'amafuti ye, agakunda n'ibyaha bye, agakunda no gucumura kwe, agakunda n'amafuti ye. Oya, ubwo uri indangare rwose. Ntabwo umuntu ajya afata umutima we n'ubugingo bwe no kubaho kwa none nuko iteka ryose ngo wemere kundi muntu akwinjirira mu mushinga w'ubukristo igatari kugufasha kubutunganya. Nta muntu ugomba kuvuga ngo ngewe ngiye gukora ibi nibi nawe mvugiriza ingoma. Oya, ntabwo bibaho. Umunyabyaha agomba kwirengera ibicumuro bye. Hari igihe abantu bitwa ngo turakundana, ngo ngewe ndi kumva atari byo, ngo ariko kuko mukunda ngo ntabwo nashobora gutandukana nawe. Abasore baragwa batyo, abana b'abakobwa b'inkumi bakagwa, abasore b'abahungu bakagwa, abagabo bakagwa, abagore bato n'abakuze bakagwa, bashingiye mu ngigwa bucuti. Umuntu akagwa mu byaha, n'undi akagwa mu bindi, maze abantu bakabanga bya bindi twagiye twiga niba kandi ndi byabayeho, ariko kwari uburyo bwo kwigisha abantu bavuga ngo nudushwiriri, niba ari uduhwiriri, niba ari uduki, kamwe kareba kandi kagwamo, kandi kagwamo, kandi kagwamo. Buriya icyaha mugenzi wawe waguyemo nawe ukigwamo, nawe ukigwamo, nawe ukigwamo, nawe ukigwamo. Ubwo n'ubukristo bwawe butabereye maso. Ubundi mu buzima ahundi umuntu anyereye akagwa, wowe urahakenga. Iyo ubukristo utabubereye maso, iyo ubukristo bwawe utabubereye maso, ukabugurisha mu bucuti, ukabugurisha mu moko, mu buvandimwe butagira icyo bumaze, mbese butubakana, ahubwo umuntu yakora ibyaha akavuga ati ndamurengera n'uwacu, icyo gusa nicyo ushingiyeho. Uko biri bugende kose ngewe namugwa inyuma, uramugwa inyuma nyine, uzeze ngo urahakirira, urahagwa koko. Umuntu w'Imana umuntu w'Imana icyo akwiriye kumenya ni ukumenya ngo aho kuvuga ngo uragwa umuntu inyuma umukurikirana mu binyoma bye no mu mafuti ye no mu byaha bye, ahubwo wavuga ngo ndakora ibishoboka byose ndebe ko mukiza. Ariko iyo umuntu akiza umunyabyaha, amukiza nawe ahagaze ahakomeye kugira ngo ibirenge bye umunyabyaha ataguhitana. Ubundi umurambo uremera kuruta umuzima. Umurambo uremera kuruta umuzima. Iyo umuntu ari umunyabyaha, nkuko bigoye kugira ngo uhamagare uwapfuye yumve, niko bigoye no kugira ngo uhamagare utari kumva iby'Imana uri mu gituro kibibi ngo uzamuhamagare ashobore kumva. Rero ntabwo abantu bakwiriye kwigira indangare kubyerekeranye n'ubukristo bwabo. Abana bawe bazatuma ubura ijuru. Dore urukundo rwa Eli rwo gukunda abana be mu by'ukuri n'uyu munsi aracyavugwa nk'umugabo gito. Ubutambyi bwe bwaragawe
n'icyubahiro cye cyo nk'umugabo mu rugo kiragawa. Buriya kugeza uyu munsi, kugeza kuri uyu munota, hari abagabo muri Bibiliya bagawa, kuko abagore babo bagize ibyo babasaba, bemera gutandukana n'Imana kubwo gukunda abagore babo. Muri abo wabonamo nka Samusoni, wemeye kumena ibanga akanagorwa amaso kubwo gukunda Delila. Muzasoma Adamu ajya kugwa, ngo ijambo ryose yabwiraga Eva, ngo Eva uraguye, ngo yaramubwiraga ngo ryaho gusa, ryaho gusa. Ngo akomeje kumwitegereza, ngo aravuga ngo mbese ko nta bimenyetso by'urupfu ndi kumubonaho. Uzabona ibihe bimenyetso by'urupfu uretse gupfa nyine, uretse gupfa nyine kundi ikimenyetso cya mbere cyo gupfa ko ari gutandukana n'Imana. Des hommes peuvent avoir une profonde connaissance des choses divines, des talents qui leur permettent de porter des rôles de responsabilité dans l'œuvre de Dieu, mais au moins qu'ils ne chérissent pas dessous tout leur foi au Rédempteur, ils seront séduits et vaincus par l'ennemi. Aravuze ngo abantu bashobora kugira ubumenyi bwimbitse bw'iby'Imana, umuntu akamenya akabintyoza, akamenya iby'Imana mu buryo bwimbitse cyane, akagira itaranto nziza cyangwa se impano nziza, bigatuma itorero rimwiringira, maze yarangiza inshingano ziremereye akazikorerwa mu murimo w'Imana. Ariko iyo uyu nguyu atazi gushyira kwizera kwe mu mucunguzi ngo abe ari wabiragiza, azariganywa kandi atsindwe n'umwanzi. Kugira ngo nimuke kuri aya magambo, ndasomera ijambo riri hepfo rivuga ngo c'est parce que le devoir de la prière et de vigilance ont été si tristement négligés que les forces morales font en ce point défaut. Aravuze ngo bitewe nuko inshingano yo kuba maso, yo gusenga no kuba maso byirengagije ku buryo bukomeye cyane, imbaraga y'ubwenge yaragabanutse, imbaraga zo mu bwenge zaragabanutse. Ntabwo abakristo benshi bagifite imbaraga zo guhakanira ikibi, zo kumenya ikibi ngo bakidomeho urutoke, ahubwo hari ugusubira inyuma, hari ugusigingira, hari ugukiranirwa. Beaucoup de personnes n'ont qu'une piété formaliste qui ne peut produire beaucoup de fruits. Ndetse benshi mu bakristo ubukristo bafite n'ubunyamihango, ubategerejeho kuzera imbuto nziza ntiwabona na kamwe. Hari ibiti bajya bakora mu maplastike by'amawuwa, wagera ahantu biri ukagira ngo ariko runo rurabyo ni rwiza, jya kurukoraho urebe, ntirugira ubuzima, ntibugira amakakama, kisa neza gityo baragisize irangi, naho burya nta kigenda. Benshi mu bakristo bameze nk'igiti cy'igikorano, basize irangi ryiza, baragishushanya, ukakibeshyaho, utagihamagara ngo kikwitabe, utakivugisha ngo kikumara irungu, utasangira nacyo, utagira inyota ngo kiguhe icyo kunywa, nta makene cyakumarira. Niko bamwe mu bakristo bahagaze mu nzira z'Imana bameze nk'ibishushanyo. Erega mbabwire bana b'Imana, inzira z'Imana hari abantu bazigwamo. Ntabwo ari ngombwa ngo abantu bose bazarimbuke barasohotse mu nzira z'Imana mu buryo bugaragara, ahubwo hari abazazigwamo batazivuyemo. Ndabaha urugero. Ijambo ry'Imana yavuze ngo inzira z'Uwiteka zitunganye rwose, ariko abakiranirwa bazazigwamo. Buriya Yuda yaguye atavuye yarapfuye ntazabona nijuru, ariko ntabwo yaravuye mu kabari. Kwanga gutungana kwe no kubonera kwe, yakomezaga kwihishanya mu mutima, byagejeje ku ntambwe yo kugeza igihe yimanika, ariko mu by'ukuri atarigeze. Abamubonaga n'abamubonye apfuye baravuze ngo ya ntumwa ya Yesu yapfuye. N'ubu turavuga ngo intumwa ya Yesu yari imanitse. Ntabwo tujya tuvuga ngo umusinzi, umusambanyi, umujura cyangwa ikindi, oya, ahubwo nani iryo zina cyitwa. Kabiri, hari ab'Abisirayeli bavuye mu butayu, bavuye mu Egiputa bagashirira mu butayu, bari bambutse inyanja itukura neza, bari bakize ibyago 10 neza, ariko baguye mu butayu, aho Imana ariyo yari umuyobozi kandi ariyo igenga byose. Une grande indifférence, une grande indifférence, une sécurité tout humain concernant le devoir religieux et les choses éternelles règne aujourd'hui à un degré alarmant. Aravuze ngo kwigira abanenganenzi gukabije, umutekano w'ibyerekeranye n'ibyiyobokamana mu bantu
ndetse n'iby'iteka ryose biri ku rugero rwatera barira kurira bakabogoza amarira. Ntabwo abantu benshi bavuga ko ari abantu b'Imana bigize basimbirimo. Kabiri, umutekano wabo w'iby'iyobokamana, umutekano w'amazu yabo, umutekano w'amafaranga yabo, umutekano w'ibyo kurya byabo, umutekano w'ubuzima bwabo bawiga buri munsi. Niyo amafaranga avuyeho igihumbi bibaza ikizagisimbura iyo kizava. Abantu barashakisha umutekano ukomeye cyane w'ibintu byabo, ariko umutekano w'iyobokamana ryabo ngo barebe ko rihagaze neza wo bawuciye ku ruhande, barawirengagije. Madamu taranditse ngo uko iby'Imana bifashwe, ibyo kwitegura kujya mu ijuru abantu babifashe, biri ku rwego rwo gutera amarira ukunda Imana kandi uyizi ngo yarira. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo mube maso kandi musenge, kandi ngo kuba maso bisaba kuba maso ari kushinyiriza. Kubera iki? Nuko nubundi uri maso no mu buzima busanzwe hari aho bigera ibitotsi bikaba byinshi ukajya ushyira n'amazi mu maso, ubikajya bisaba kunahaguruka, bigasaba ko wigenzagenza, bigasaba ko ukandagira mu mazi, bigasaba ko ugira ibyo ukora. Hari ukuntu urwana n'ibitotsi, ibitotsi by'iby'umwuka bimeze nk'urupfu. Ubu ngubu byibasiye abantu benshi, ndetse ngo bavuga ko ari ab'ingenzi. Bana b'Imana, umutekano w'umukristo, uburinzi bw'umukristo ni ukuba maso no gusenga. Muri kino gitabo ndi gusoma, ndasomamwe amagambo make agaragaza ingingo zigera kuri zingahe zikwiriye gutuma umwana w'Imana aba maso. Reka nze mparebe maze ngira ibyo nsoma bikeya. Aha yaranditse ngo ndagira ngo nsome gatoya amagambo makeya kuri iyi ngingo, maze ngane aho turi buze gusoreza icyigisho cyacu, ariko buri wese yacyumvishije. Ndareba amagambo ari muri kino gitabo, muri kino gitabo kivuga kumenya Yesu by'ukuri. Handitseho mu kwezi kwa 11 aranditse ngo Les chrétiens sincères, ni page yaho ya 311. Les chrétiens sincères ne désirent pas se rendre dans rien de plaisir ou participer à un divertissement sur lequel il ne peut implorer la bénédiction de Dieu. Aravuze ngo umukristo nyakuri ntashobora na rimwe kwemera kwinjira ahantu hari ibinezeza. Kabiri, ahantu hari ugukiranirwa, ahantu atabwira Imana ngo ngwino hampera umugisha. Ahantu nawe uri kumva biguteye isoni gusenga, nta mwana w'Imana utekereza no kuhashya. Ntabwo abana b'Imana bazasangwa mu mateatre, ntabwo abana b'Imana bazasangwa muri za sare z'imbyino, ntabwo uzabasanga bari gukina icyo bita za bure na za biyari, ntabwo il ne s'unira pas à des joyeux danseurs, ntabwo bazifatanya n'abakina imikino y'ibirori baceza, na ça donnera pas en quelque plaisir insolent qui s'oppose à la présence de Christ dans le cœur. Ndetse ahantu hariho hose bajya bagasa n'abafashwe n'ibirozi bibuza Kristo kuba mu mitima yabo, ntibazahegera. Abana b'Imana bene aho hantu ntabwo bazahajya. Aravuze nsimbutse gato, nous ne pouvons nous associer au nom de Jésus de Nazareth. Ntabwo dushobora kwifatanya nabo cyangwa nabyo mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Transportez-vous au jardin de Gethsemane et regardez l'angoisse que le Christ endura pour nous. Ngaho niba uri kumva umutima wawe uri koshwa no gutereka ubukristo bwawe hatari umutekano, sa n'ugiye ugere mu gacamba k'Igitsemane, witegereza imibabaro Umukiza yahagiriye agira ngo akuzanire gucungurwa.
nubona ibyo izo nkoni yakubiswe, ukareba ibyo byuya bivanze n'amaraso byavaga muri we, maze nawe ureba aho uri kujya kwinezereza, wongera gutera ishavu no kubabaza umukiza wawe. Regarde le dompteur du monde souffra une agonie silmene. Itegereza umucunguzi w'isi ari mu mubabaro urenze wa kimuntu. Le péché du monde entier reposé sur sa tête. Ibyaha by'abari mu isi byose byari hejuru y'umutwe we. Iyo tugiye muri kino gitabo navugaga, muri iki cyigisho basobanuye ibintu bigera kuri 7 umuntu w'Imana akwiriye kubera amaso. Mu byo ngo akwiriye kubera amaso harimo n'imishinga. Mu byo akwiriye gusabira n'umushinga nujya kuwinjiramo, uje ubwira Imana ati Mana uyu mushinga ngugiyemo, mbwira neza ko uyu mushinga uzasoza amahoro. Nufata ideni uje ubanza uripfuka muri sengere ati Mana se ndifate uzamfasha no kuryishyura. Imana se yafasha umuntu kwishyura ideni ite? Iyo guhaye ubuzima, iyo utishumbukuruje, iyo ukoze ibyo ushoboye. Kandi iyo udakoresheje iyo udakoresheje birenze 1/3 cy'ibyo utunze mu ideni, ariko abantu bajya bajyana ahubwo ideni rirenze kure ibyo bo batunze. Oya, nibura ibyo utunze n'ibyo winjiza bigomba kuba bikubye inshuro nyinshi ibyo ubereyemo abandi. Niho uzaba ufite umutekano, niho uzaba ufite icyizere. Naho amashengesho yo kujya usenga ngo ibuye niriba umukati, kandi waritetse urireba, none se ubwo rirahinduka umukati rite? Mwumve, reka nsoma aya magambo nihuta. Aranditse ngo nous vivons à une époque où nous ne pouvons fixer nos regards ailleurs que sur Jésus. Turi mu gihe aho tudakwiriye kugira handi tureba uretse kuri Yesu. None haravuga ngo hepfo gatoya, prenez garde à l'approche insidieuse de l'ennemi. Icyambere kikwiriye kugutera kuba maso, nukuba maso kugira ngo Satani ukwegereye ari kuri kwirimanganya, uri kwishushanya, kihishahisha umuvumburi. Icyo ni kimwe. Veillez sur vos vraies habitudes et vos inclinations naturelles. Cyakabiri, yusenga ube maso kugira ngo kamere yanyu yo kwa sogokuru itagutungura ukabone gutungutsemo. Ibyo wari wararetse vraies habitudes, kamere waruzi ngo yarashaje utabone kwadutsemo. Gatatu, yubera amaso ibyiyumviro byawe bya kamere. Hari igihe ujya wibwira ngo uri mutaraga naho wapi ibintu byarapfuye, kugira ngo de peur qu'elle ne se manifeste à nouveau, kugira ngo bitagutungura bikongera kugaruka ari bishya. Bizagusabe kugwana nabyo n'inshuro 100 nibiba ngombwa. Akakane, veillez sur vos pensées, yubera amaso intekerezo zawe, hari igihe zakuriganya zikakuvana ku Mana. Akagatanu, examinez vos projets de crainte qu'il ne soit égoïste. Yufata umwanya imishinga yawe yishyira imbere y'Imana, urebe niba itagiye kuzaba intandaro yo kwikunda, haba mu murimo w'Imana, haba kugutabara abakene, haba kugufasha abababaye, haba mu kwita ku muryango. Hari n'abikunda ngo bakimana nabo babyaye. Abo bose niba bitazakubuza gusenga, bitazakubuza amateraniro, bitazakubuza gukunda Imana, ujye usengera n'imishinga yawe. Imishinga yawe itazaba ari wowe yerekezaho amaso gusa. Veillez et priez de peur que vous ne tombiez en tentation. Jusenga kandi uhora uri maso utazagwa mu bishuko. Ako kabaya ka gatandatu. Akakarindwi, veillez sur les âmes que Dieu a rachetées par son propre sang et saisissez l'occasion de leur faire du bien. Akanyuma, jubera maso abandi bantu. Jubera maso abandi bantu. Kimera nk'umushoferi ugenda uyoboye imodoka mu muhanda, agomba kwita kuba muri imbere, akita kuba muri inyuma, adahubuka agafata fira gatuma bamugonga, atavuduka akagunga bari ruhande, adashaka kudepasa hari abandi baturutse imbere cyangwa inyuma nabo badepashije yarangiza akagongana nabo. Ugomba kwita ku mpanuka zo mu muhanda ndetse n'ubujiji bw'abashoferi bagenzi bawe ukabafasha kubuvamo, kuko ubujiji bwabo bukomeje nawe bwagutera impanuka. Niyo mpamvu ntukabona ibyaha
n'amafuti by'abandi bakristo ngo ugire ngo ntacyo bigutwaye, nawe biragusebesha, nawe bizagutera kurara amajoro. Reka nihute nge aho nshaka gusoreza intekerezo imico n'ubumuntu, igitabo cya 2 page 598. Pour vous parler de foi, pour elle grandi. Uko turushaho kuvuga kwizera niho kuzarushaho kwiyongera. Kutakuvuga, kutakuganira, umutekano muka abakristo bafite ntibakiganira iby'Imana. Mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wa 2 cy'igifaransa mu cyigisho kivuga ngo umwuka w'ibwiriza butumwa, uvuze ngo mbese kubera iki abenshi babaye abanyantege nke mu by'umwuka, kubera iki kubaha Imana kumaze kugabanuka, kubera iki nta shyaka n'urukundo bikiriho, ngo abantu ntibakiganira iby'umukiza. Barahura bakaganira iby'amafaranga, bagahura bakaganira bya banke yadutse iri gutanga amafaranga menshi, bagahura bakaganira ibyerekeranye n'amaganya n'ibibazo. Erega inzoga zisanzwe zica nk'amaganya. Niko Yesu yabivuze. Amaganya n'ivutu no gusinda biri ku rugero rumwe, niko Yesu yabivuze. Navuga ngo hari abantu bazabuzwa ijuru n'amaganya gusa, abandi babuzwa ijuru n'ivutu kuko bavuyaraye, babonye amafaranga, babona ibintu, bahora mu birori bitagira impamvu, afite abavandimwe, afite inshuti zirapfuye zirarimbutse, ariko aho kubibaha yabimena, abo bazarimbuka. Aba gatatu noneho twavuze ngo ni amaganya n'ivutu, none cya gatatu ni inzoga nazo zizarimbura abantu. Inzoga ziri mu amoko 2, hari inzoga zino zisanzwe zikaze, hari n'inzoga z'inyigisho z'ibinyoma. Rero dukwiriye kuvuga kwizera kugira ngo kwiyongere. Reka nsome kubana n'Imana buri munsi, ayo nashakaga muri kiriya cyo nayo ngayo. Reka nsome amagambo ari mu gitabo cyitwa kubana n'Imana buri munsi ku ipaje yaho ya 246. Kunyugwa n'ibyishimo bitewe no gukorera abandi byiza biha ubwenge bwacu bushyuhe bukwirakwizwa n'imitsi yumva mu mpagarike yose, bugakangura urugendo rw'amaraso kandi bugakura imyanda yose mu bwonko no mu mubiri. Kunyurwa gusa no ko wagiriye abandi neza, kugira ishyaka ryo gukora ibyiza, ibyo byishimo bitewe nuko intego nziza wari ufite wazigezeho. Ntabwo gukora ibyiza kandi uwo mushinga ukawugeraho bihwanye n'umubabaro ugezweho n'umuntu wahemutse. Iri jambo riravuze ngo ahubwo ubwenge bwacu burashyuha, imitsi yumva n'impagarike yose bigakanguka, urugendo rw'amaraso rukagenda neza, imyanda ikava mu bwonko no mu mubiri. Ariko abakora nabi n'abatekereza ibibi aba bafite ubwonko bwuzuyemo imyanda n'amaraso yuzuyemo uburozi. Iyobokamana riboneye kandi ritagira ikizinga si ibyiyumviro, ahubwo rigizwe no gusohoza imirimo y'imbabazi n'urukundo. Iyobokamana rimeze rityo rirakenewe mu gutuma umuntu agira ubutaraga n'umunezero, ricengera mu rusengero rwanduye rw'umutima, rigakubura ibibi byinjiyemo. Iyo rihawe intebe ryeza impagarike yose, rikamurikira umutima rikoresheje imirashyi irabagirana ya zuba ryo gukiranuka, ryugurura amadirishya y'umutima akerekera mu ijuru, bityo bigatuma izuba ry'urukundo mvajuru ryinjira muri wo, hakuzura umutuzo no kugwa neza. Ubushobozi bw'impagarike, ubwenge n'ubw'intekerezo bukiyongera, umwuka mvajuru, umukozi muzima kandi w'umunyamwete yuzura mu mutima. Ibi ni ibituruka ku kuba umukristo muzima, ku kuba ibyubamo ubihagazemo neza kandi uri umwana w'Imana. Ku ipaje yaho ya 291 tugana aho tuza gusoreza, abari kutwumva mudukurikirane, turi kwigana ijambo ritubwira ngo umutekano w'umukristo. Aravuze ngo Imana ihora ku murimo ishakira ibyiza abo yaremye. Inshuro zidashobora kubagwa, Imana yagiye yitambika igakiza abantu urupfu, ikarinda abagabo, abagore n'abana mu mutekano igihe Satani yabaga yashatse kubarimbura. Iyo Satani ashaka kubarimbura, Imana igihaguruka ikaturindira umutekano,
iyi si yahawe umugisha n'Imana mu buryo bugaragara. Ibiremwa bantu ni ibikoresha Imana yerekaniyeho imbabazi zayo zitagegwa. Imigambi y'Imana ibahozaho ijisho kandi ikabakingira. Imigambi y'Imana iduhozaho ijisho, si icyo gusa, iranadukingira kugira ngo idukingire ibibi. Hepfo yaravuze ngo Imana yabahaye impano irusha izindi zose kwifuzwa yo mu bubiko bwo mu ijuru. Imana ikuzi mu izina, izi buri gukorwa cyose cyo mu mibereho yawe. Hepfo agasubi gasoza, Imana ishaka ko umenya ko ibana nawe. Amahoro yayo, ubutabazi, ubuntu bwayo hamwe n'ibyishimo bizahindura igicucu cy'urupfu kivemo igitondo kirabagirana. Ndasubira muri aya magambo. Ku bantu bose bajya batekereza ko bakwitereka heza kuruta ijambo ry'Imana ryabatereka. Ku bantu bose bagerageza kwibwira aho abantu batakizi kubabarira, ntibazi no guharirana, ntibazi no kubabarirana. Buriya mu ishengesho ry'Umukiza haranditse ngo uduharire imyenda yacu. Abantu batubereyemo imyenda myinshi, batubereyemo imyenda myinshi. Hari abarimwe y'amafaranga, hari abarimwe icyubahiro batugombaga banze kuduha, ubwo ndavuga nk'abana bacu, nangwa se n'abandi wenda buyobora niki byose. Abantu banze guharirana. Abantu hirya no hino hasanga imanza, ukahasanga imanza. Ndumva abantu bakurikiranye ikigisho umwene data umwe yatwigishije ejo mu gitondo ahangaha, yarigishije ngo abantu gasanga icyo bapfa ari gito, ari n'ubusa no kugisobanura kigoye, ahubwo ari imitima y'amahirigu gusa yo kwigira nk'abacamanza no gushyuhwa umutwe gusa. Ariko nubwo waba ufite ibyakugerageje, ukaba ufite ibyakubabaje, reka mwumve uko Imana izabihindura nituyiringira. Imana ishaka kumenya ko ibana nawe. Amahoro yayo, ubutabazi, ubuntu bwayo hamwe n'ibyishimo bizahindura igicucu cy'urupfu kivemo igitondo kirabagirana kandi kirimo umucyo w'izuba, kirimo umucyo w'izuba. Ubwenge butinya Imana busobanukirwa ko umutima ugomba kurindwa n'ubushobozi bw'Imana. Abamarayika bashinzwe kudukorera bahumura amaso y'intekerezo n'imitima yacu kugira ngo tubashe kwitegereza ibitangaza mu mategeko y'Imana. Mu isi y'ibyaremwe no mu byiteka ryose duhishurirwa n'Umwuka Wera. Bana b'Imana kandi bavandimwe, ndagira ngo uwari we wese twaganiraga muri kino gitondo tuvuga kuri iri jambo byerekeranye n'umutekano w'umukristo, mwumve neza, nubwo wageragezwa, nubwo wagira ibibazo, nubwo ibyawe byaba ari bibi cyangwa bikomeye binganiki, zirikana aya magambo yuko icyo ureba nk'igicucu cy'urupfu, niwiringira Imana kizahinduka igitondo cy'umugisha. Nubana n'Imana, nuyiringira, dore umutekano wacu aho ushingiye mbisubiyemo muri magufi, nugusenga, nukuba amaso, nukwiga ijambo ry'Imana, nukuzuza inshingano za Gikristo, nukwirinda kuba no kwicara no kurarikirwa kuba mu byabuzanijwe, nukubikina, nukubishungera, nukubibamo. Dusaba Imana iduhe umutima w'imbabazi, twambara intwaro zo gukiranuka, tuganire cyane ibyo kwizera, dutegereze Umukiza wacu azaduha ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen. Amena. Utaragenda hari ibibazo byabajijwe kandi mukwiriye gusubiza. Uyu yabajije ati yitwa Turikumwe Viateur, yabajije ati ubukristo ko bugoye dukora iki? Ubukristo yabajije ikibazo kitarimo uburyarya. Nibyo, ni ikibazo kitarimo uburyarya, ariko aho dukura imbaraga twahabwiwe. Ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa igice cya 1:8 ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Iyi nzira Yesu arabizi ko itoroshye, ariko yaduteganirije ko azabana natwe. Ihari duhanda aho tunyura, nitugira ubushake bwo kunyura mu by'Imana yavuze, izaduha ubushobozi bwo kubigeraho. Yego. Uyu yabajije ati yitwa Emmanuel Rwampire, ati mwaramutse neza, umwigisha arakoze cyane muri iki kigisho kiradufashije. Ikibazo, umuntu wacecekesheje umutima nama kenshi none akaba atakiwumva, mbese aho hari icyakorwa ngo umutima nama umugarukemo? No kumenya ko yawucecekesheje ubwo watangiye guhembuka. Ubwo watangiye guhembuka akwiriye gusaba Imana, agasenga, akinginga kugira ngo noneho abyumve, noneho yumvire, nuko hitamo kumvira. Kuko mu gitabo cy'Ibihamya umuzingo wa mbere baranditse ngo na ya mashami yumye y'umuzabibu wayakongera akagaruka mu itoto.
ubwo bisobanuye ngo kuba cyumva ko umutima kuba agifite impamyi yuko umutimanama we waba waracecekeshejwe, yego, nacyo ni igihamya cyerekana ko umutimanama we ugikora. Yego rwose. Ubwo ndatekereza ko ikibazo ahubwo nafatireho murakoze cyane.